ntindayiba yicishije bugufi gutyo ibigize iryo fata imisatsi ihanaguza ku birenge bya Yesu abantu bati Yesu Yesu mwigisha umuntu ntindaya atutarabikora hantera ibuye nayitera ibuye uri kubivugira cyane cy'umuntu wanditse kuri comment yaravuze tuzatubarize bavava ubwo arashaka ko wende umugira nama ngo niriye banga vava yakoresheje akangana gutya ku myaka afite akiri isugi Ese abwiye niki ko ndi isugi Yego ra atigeze azaba arebe ko ndiyo cyangwa ntariyo ubwiwe niki ko urumva wenda kuko uri umustari yumvaga ko wenda wa mugira inama nago uri aramba barire cyane da nirihe banga se sibyo kuro witwa nyiramakibirwa kuri mu bikanzu bya kabaradini nta musore ukufitiye pete hari rindi banga riha oyo urabanza uzingurira ntago nakanwa ntari iki none none kuba ngo vuva buryo uje wita mu kanore oya vava mu ntore nzera kera mbabwira vava Vava mwena rese. Ngo nyiza n'inchuti yange pe. Aruza mwarasanje. Kungurira. Eh ariko ndamugambira. Kwasanje kimita ka peti miti. Niba kamwe ngago tomeye nago. Na peti miti yakubizeho. Eh sinshora kwicara ngurazana ngo zakonyaje ngurazana ngo zabwoko kiwapi. Baba uzikuru gutya. Ndavuga n'icyaze nonone. Ako mani buzi ko nahombye. Nibagiye ku. Nakonyaje wore yimenye. Nago nayinwa konyaje ariko njya nyibona. Njya dushinguke hejuru nawe. Ego ego mamuja. Nibona konyaje. Yaka yaka yaka. Yana wore rero ni nase ngedashe ubushize. Abantu mujya kuvuga ngo ngo riza ngo washutse vava ngo muhinzoga ngo utangiye kumwigisha ndabizi. Nago nakwa ikiganiro. Nabwo na Vava babwire babwire. Nibona umusara mubwiye ngo nakwa. Ni Valentine nubwe wa naramubwiye seva yaka gatsinge yaka imva agats indaramabuno indaramabuno najyaga numva iyo bamuze babaga basinze baravugaga ngo nubugara bagore babumbira mu maguru bakabuha bagabo babo kibuno kibuno ni bari mu maguru simbize ariko abagabo bari wacu bafite gahunda yo kutarya isombe ngo rima menza ratsi Baba tuvugishije ukuri wowe vugisha ukuri ubwire bari kureba ex large inzara ati n'indaramabuno nago wabikoresha Nanjye nzi ko wambusha bushuru umugabo wanjye bakambira ngo ubwo bugari mbombere mu maguru ndabona amahoro nabubumbiramo nkabuguha Nuko ariko Imana nabubumbiramo nkabuguha no kuri nkabona amahoro y'urugo rwanjye ko mwagiye muvugisha ukuri Oya oya igitunguru cyishe umuntu arapfa baramushinguye cyane we ingurube ntabwo mbese iyo bari kuyikingira bari kuyipima rushe irira gute yewe isakuza cyane gute ijwi ryayo ivuga umva iragonga ni wana bishobora nefu nefu se kubikubonye izi ngo ujye kuyiha ibisombi munarayivuze ivuga gute baba wewe wabaye wowe uzizi hari ukuntu bazipima rushe maze zikagonga cyane Zabo ngaya gute papa. Nuko zigonga iyo bari kuzipima rushe. Iyi brand yako kano. Ndabizi se ko nde bari tubiri. Oya, eh utungu. Utungu to se ndabona ari nk'akamenyetso ko gukupa. Kaka vi katrepti utwo two hejuru natwo sinzara gake bashushanyije ntuzongere guhangayika ngo igikoresho cyawe cya electronique cyapfuye GB Group Electronics ni igisubizo kirambye bagufitiye ibikoresho kabuhariwe mu gutahura ikibazo telefone yawe ifite abatekinisiye baho n'abahanga mu gutera ama IC charger touch IC CPU ndetse no mu gukora mudasobwa ubwoko bwose bwa telefone barebaho kandi kaba nzima wikongere guhangayika rero kuko tugufitiye accessoires zose ku giciro cyiza Tugufitiye ibirahure by'ubwoko bwose bwa telefone. Ikirenze kuri byose, umutekano w'ibyawe ni wose. Ushobora kuduhamagara tukagusanga aho uri, tugasuzuma telefone yawe, byaba ngombwa tukayihakorera. GB Group Electronics, bakuzaniye kazi ni kazi. Kuri wowe ushaka serivisi zo kwihugura gukora ibikoresho bya elektronike cyangwa kubashaka iseta yo gukoreramo, tugane ubinzobere mu mezi atatu gusa. Gura telefone wacu, tuguhe garanti, dukorere Remera, mu Giporoso. Ku bindi bisobanuro wadomagara kuri 0788 84 69 36 36. Reka tongeye duhe ikaze kureba X Large twizera kumeze neza cyane nkuko bisanzwe kuri episode hanyuma episode y'uyu munsi turi kumwe
analiza ari nebiri ariya iri empty cyangwa se iri vide cyangwa na mu gifaransa iri vide vide se ni vide none se ikintu kirimo ubusa mu gifaransa ni iki ah babarira undi undi kwa undi est terminé ako wize apremid jewe nago niza apremid ahubwo nge sinavutse mbere umwaduko wa babiri jewe nize mu cyongereza muri english nubwo ngo urumwe anglophone cyane ntago ndu hanyuma none nuze wize muri anglophone yego hanyuma tubwire none photosynthesis ni iki mu foto wati photosynthesis nago wazize kusurumba zita ni ubwo nubwo bwose bimeze gutyo ariko nta bitaniye na syntax kuro sinzi impamvu shakuna ubwo ni ahandi utsindirwa hamwe waranze ukavuga kuti uko biri kose tugenekereje uko biri kose bari photosynthesis ubwo ni ibikorwa bigendanye n'amafoto bikorwa na syntax yawe ariko nubwo wize icyongereza cyo kuyugura ama verb ama adjective ibintu bijya in present verb to be in past verb to be in present komeza ni ayamu you are they are the who did it ariko no muri france numvisha uyize sibigeze kuyitonda burawe na nzo oya nzi ako ndanazizi ama verbe avoir verbe être verbe chanter verbe danser twasoma by the way nubwo ngo ariko nabwo wigeze wiga cyane cyane ibijyanye na biology n'ibindi biology wigeze uyiga fresh uburyo ushobora kudescribinga appareil ariko muri biology ahantu twakundaga abantu bose barahazi ehe umwe reproduction reproduction appareil oya nta pana appareil aho ngaho nimbushaka appareil tubwire mu cyongereza appareil ni mu gifaransa ni reproduction ngenzi reproduction okay tubwire rero appareil reproduction imeze gute nizo bashyiramo akubudu buduracaka ikibaribu nizo bashyira mu menya appareil nizo nzina natwa appareil twafotoraga kera umuntu ameze gutya uzina no kujya umuntu agafotoze yabanzaga agapfuka bakamera appareil ni twa turi twamenya twari duturanye n'umukameramani witwa Heri subundi buraya ari umukameramani we twamwitaga agafotoze yari ubwo bava nawe akabatejemo muri yanire ariko bava ku uyu munsi wari wavuze kuri buze wambaye ipantaro byagenze mba nta pantaro ndayanga ahubwo riza mureke mbabwire yabahamagaye karambwira ngo ariko inseko zanyu ni iz'abanyabasutwa ipantaro nge sinjya nambara ipantaro zari ndamfanze ndangi kuzimu ntambaye ipantaro ngewe inseko zanyu ziri zaraseka kabisa ese ko ndaba wisize wema ariko nkitamo akaruje we ntago naba nawe ntabwo nabazisterebuye ntigira neza ako baba kuki ibintu bituma abakobwa baba beza byose nta kintu na kimwe ese baba beza iri psika isize se nituma abagabo baba beza n'abagabo niyisukisha nigeze yitobora niyambara za boyfriend cyane kunasa nabo basa n'abagabo umuntu ubona ko ava basa n'abagabo ajya muri comedy kera najyaga njya mu ikorwa kwa muzehe noneho nka nyina mura n'abantu ariko mana ngo uyu mukobwa ngo asa na Jay Pot ngo uru mukobwa abantu bose bo muri famiye yacu abari bavanje kuko bazi ikibazo cy'amatsiko tugitangira cy'umuntu wanditse kuri comment yaravuze tuzatubarize bavava ubwo arashaka ko wende umugira nama ngo niriye banga vava yakoresheje akangana gutya ku myaka afite akiri isugi ese abwiye n'iki ko ndi isugi yego ra atigeze asanga warebe ko ndiyo cyangwa ntariyo ubwiwe n'iki ko urumva wenda kuko uri umusitari yumvaga ko wenda wamugira inama ntabwo uri arambabarire cyane da nirihe banga se sibyo kuri wowe witwa nyiramakibirwa kuri mu bikanzu bya kabaradini nta musore ukufitiye pete hari rindi banga rihari wakurara ku mugi ku ibarabara undaga kurira mu cyara kuri bijumba acukura imyumba ati mu bikanzu bya kabaradini nta musore ukufitiye pete none bikarangira ari n'iki gusa wahera mu gitondo kuri bijumba uri kunyagira ukirirwa ubagara ninde musore wakugirira pete ga ese namwe mu mukira abakobwa wenda riza we yabaye umugore arabizi ariko riza reka nkubaze nabaye umugore wawe se wawe ukora cyari ubukobwa eh ariko mwana muhungu
Na mugabo. Ariko abantu bakurwanya gusa. Ariko mani mbo yarambonya. Ese kuki mvumva ko fafa ndifuji? Ntabwo nagira inshuti simbi tangaze. Abantu mwumva ko mani bankora ihohotera. Mu byandike muri comment. Uri ndunyita umugore ndumugore wawe nabaye umugore wawe. Ese buri ni wavugaga ko ufite abana uri gusobanura. None se niba mfite abana ko ndu mu Murphy ndu mu Pasta Brujite. Ni Brujite.
Ese mama. None mureka aze kumva ngo vava ya mwenores. Bridget. Ni mucyongereza Pastor Bridget. Pastor Bridget. Ubwo ni mucyongereza. Oya ni Bridget mucyongereza. Afite iki iteraniro ku cyumweru sa 8. None za ariko tuvugisha kuri tusubire tuvuga ibintu dusubire ibindi. Mwabonye nkundura ya Claude Pastor Claude na Pastor Mutesi. Si ibintu sabye ibintu ze bapfaga bireka bira ibintu ni ikibazo. Ubundi bira ibintu Imani barabize gitamu bantu ari ikibazo. Ubwo ibintu kwangu yakagombye kuba yarageze mu pastor ikabikuramo. Ngo ukuri ku Imana mana ubwo ibintu ibintu zakize. Cyakora mana cyamara kira kibazo mu bakozi bawe. Ni ibintu by'ibintu zanyabake. Ibintu bigwa byo kugira. Ariko mwarabibonye we. Ariko mana. Ariko bari abantu barabikunda. Undi ati yaransabye undi ati noneho yaramaye. Waje. Arikire. Biriya bintu. Ubundi Imana hari abantu yagombaga kubishyiraho. Imana iturema ntago yari yabaye abantu bazaba banyabyaha. Biriya bintu yagombaga kubishyira ku bantu baraho. Ariko nange nka vava, nka Jackie, nka yaka. Tutara abantu ariko nanone ko ba pasiteri kabikuraho kuko birimo kwica umuntu wayo ese pasitoro harya avuye kuvuga ijambo ry'Imana akavuga ati ariko riza burya ni kiza uwo mu pasiteri abakosheje iki na Yesu none se ko yamusabye Yesu baramubwiye ngo Yesu wewe wabonye nandaye umugore iri hariya Yesu ati none aha ngari mwaka kabiri gatatu mumva imbere are utarakora icyana mu bwejo naho none aha ngari ibyo byanditse kuke kuwe murongo Yesu we wese ntago uziko mbarize indaya Maria Yesu we indaya Wapi iyo ndaya sinzi ukuntu yitwaga Maria oya ntabwo yitwaga oya ntabwo yitwaga Maria yabyaranye Maria Magdalena hari indaya oya vava ntabyo uzi ibyo uvuga hari indaya abantu bayizi batubwire muri comment nge sinzi uko yitwaga ariko iyo ndaya yaraje yegera Yesu Yesu we yitwaga Rahabi iyo ndaya yaraje yegera Yesu irangije ati mwigishe Ite mwigisha ibiciye bugufi iri gusirayinga uzi ngo yaje buretse nkwera ku kuntu yabigenje yego natubwo wari uhara ariko nyine gira gutya shyira amaguru imbere nkwera ku shyira amaguru imbere nkwera ku kwera wari uhari ariko yaraje sureba kuntu no misatsi yangireshya uri ndaye ubwo nyine mbaye ndaya bava ba Yesu iyo ndaya yarakuziye ite mwigisha ireba nyine yateretse amaso nyine sinzi ukuntu yarebaga urumva iyo ndaya yigira itya yigira itya ariko Yesu yambaraga marinete na Yesu yarabiraga karisireye urumva ariko yahejeje none indaya ibayicishije bugufi gutya ibigize itya ifata imisatsi ihanaguza ku birenge bya Yesu abantu bati Yesu Yesu mwigisha wa muntu ni indaya atutarabikora hantera ibuye nayitera ibuye uri kubivugira cyane Uri kubivugira cyane. Ko ndi kubivugira cyane. Mesiyo ndani nge ndi Yesu se. None aba bapasteri. Ndakwiye. Hagati yawe na aba bapasteri. Oya ni nago tumuza ariko hagati yange nawe harimo Yesu ni ndaye. Yekora. Shaba. Ko atanze urugero hagati yawe na Icyo tutazi. Kwereka guko iyo ndaye abigenje. Icyo tutazi. Hagati yange na vava ntabwo tuzi Yesu cyangwa indaya ariko icyo tuzi cyo. Hagati yange na vava harimo Yesu ni ndaye. Mu ngero zabayeho kandi ari yerura ariko ari ibihisha yego ko ubwo ushatse kuvuga ikimana ibyo hehe wowe ari yerura hakaba ni ibihisha ako bibihisha nabi yero wa muganirata uki bihisha nta numukiriya yabo ariko njye ikintu nkunze ni kimwe buriya vava abantu buri munsi aho kugira ngo bamubone nk'umuntu unwa ibifanta gusa bamugira babiloni n'iki kanda kubitaga nyine nkubwiye ko anwa fata ebyiri za situro nkatumba nkakubwira ko nirwari ya mibe mfatana kanorezi wangira ute hati kare kose akumiro kabaho vava ni gutse kuko unatoka nyamasheke uriye evuye nyamasheke yiri bisheke gusa nifatira tunwerese da mumbabarera nanye kabaho nifatira tunwerese Ako diriza bazikwiye. Bya kunwe bya ngibyo wenda byabagiye bimwe bya hisho. Fatira tunwere. Ariko se mujya gusangira wari ufite iyo. Twacu twajyaga ku kwa bajyaga turi tukagasanga. Nuyu nguyu wagushoye ku nzoga. Arenga narisa. Nase ngedashe ubushye. Abantu mujya kuvuga ngo ngo riza ngo washutse vava ngo umuhi inzoga ngo utangiye kumwigisha ndabizi. Ndabizi. Ntabwo na Vava babwiye babwiye. Ni umusore mubwiye ngo nangwe. Ni Valentine ubwe wa naramubwiye se vava. Akagatsinge yakaka imva agatsi abaragakubisa kandi kandi abatubeshe abagize azizitsi
ngo yinywera ka Norway ngwiki ngo Norway nsiba ego sema agatsinge umva ari kuwango arahana gera akanywa kanyagi yatwasha guje harashya yagiye dandabira na Sebastian yewe ubundi Norway ikintu nywera nukubera amibe ngirise seminyira nago yinywera gusinda ayinywera ngirise seme niyo ndi ya nkinyama nkanwa fanta ebyiri shanda tumbagana yesu we nuguwa ngo abasenye kanu kaka alcohol nitanisi nzirira nkazabyuka sankaki no nuguwa ngo naganywa inzoga kubwa inzoga anywa inzoga kumuti ese ubwo ko twavuye mu kabari no kwa muganga barambiye bati wowe ufite amibe ariko ubwo ko twanywa ibyo tugahindura nimbari uzajye unywa ibintu bihiye ariko ibintu bihiye ntabwo bishobora twavuye hamwe duhindura kabari washiriza ntabwo bashaka ngo dutaho uribuka ha hantu twavuye mu kabari duhindura kandi uribuka hantu twagiye nganyara narakira ngo kaza n'induru shanyire kabari yaraje duhagara hejuru ngirariza nti reka twinyare nashaka mujya kunyara ahantu atemewe kandi tuwareti zihari kandi hari harangwa kurwara ama infection mu kabari ngiye mu hanyaraguye kuri toyi bahujuje asagukurikiye none cyane umwagiye hara none semani po wawe iya genda yamara kubona tumase kunya ariko twavuze ku murongo umwe kavuga reka nkubase wagiye aho twabugenere nino fariza iya genda yamara kubona tumaze kunyara katwiyama yaraje duhagarara imbere aranyara azuru kunyara cyane nuri kunyara buhoro urumva amenye uri kunyara gake nuri kunyara cyane umugabo muzima arangije arahagaraye amerake nawe warabikoze ngira risa ni twari turi kunyara twese kunyara noneho narinzi ko baba kubera ari isugi buratse wumwe narinzi ko baba kubera ari isugi ari buhita zifunga ku mwe zibaze kuvuga ngo umva naranyaye da njagira mu gatwe gatavuga ngo azifunga umva ikintu namuvuze umva iyo yigendera akaza kutwiyama nyuma agashaje kabaye ngo niko reka nkubaze riza nako reka nkibaze vava yavuye mu cyaro ibintu byinshi aba yitubwira nk'umunyacyaro akanabitubwira neza akanabidusobanura yabanye n'abantu bakuru basobanukiye ibintu vava reka ndiguhindura sije tubwire indaramabuno ni iki indaramabuno indaramabuno najyaga numva iyo bamuze babaga basinze baravugaga ngo ni ubugari abagore babumbira mu maguru bakabuha abagabo babo kibuno kibuno niba ari mu maguru simbizi ariko abagabo bari wacu bafite gahunda yo kutarya isombe ngo rima menza aratsi bafite na gahunda yo kumenya abo bagore babumbiye ubugari mu ntuze oya we piti atansiyo atansiyo tugaruke kuri icyo kintu muri abagore reka ntegereje muzaba indaramabuno ni ubugari umugore nakagurega ubundi se usobanure nk'ukuntu yumvaga ese nzi vava wabyumvaga abagabo ariko si bino abagore bago noneho barafu inyiri wacu bakunda kuvunura noneho urabona nk'abasaza baricaye banyweye bari kunywera mu bicuma baraza kuza kubivuga umugabo wareze umugore we mu bunzi baba bamuzi kandi na nzovu yari indaramabuno zane yewe we nzovu yari indaramazuru humbo si ni indaramabuno ariko reza njye njya mu kwa kubeshya we ntawe uwumvaga abasaza bavuga ngo indaramabuno ni iki bayashyira nubwo ari basonga bagashyira mu maguru hanyuma bagakora iki akabuhereza umugabo we mu gitondo ako abagabo bajye irega arabufata akabuseseka mu rekariza wemera ko harimo abagore bacisha inzaratsi we babaho inzaratsi sezo ni iki afite umushumi akenyeza umusumi uriho amapfundo amapfundo hagiye harimo ibiti hagiye harimo ibiti hari igiti ngo bita ngo niba ngo ari kamara amahano hari igiti umva mbese ibintu by'ibintu by'ibiti kamara iki vava akajya bifungunyirira mu biryo nyine kugira ngo umugabo atazamuharika nta makuru mfite wowe hehe hari abagore bubakiye kubiriko vava tuvugishije ukuri wowe vugisha ukuri ubwire bari kureba ex large inzaratsi n'indaramabuno ntabwo wabikoresha nanjye nzi ko wambusha bushuri umugabo wanjye bakambwira ngo ubwo bugari mbogombere mu maguru ndabona amahoro nabubumbiramo nkabuguha ni ukuri ko imana nabubumbiramo nkabuguha ni ukuri nkabona amahoro y'urugo rwanjye ko mwagiye muvugisha ukuri ikindi kandi kuki mukunda kugira abagabo bazazi zenge nzi ko wamparitse bakambwira tera ya hari umuntu
nukuri nabubumbira ariko muri mu biki munsi umugore wakubiswe wabuze amahoro mu rugo rwe n'inkono kwa iterura hari idahiye nabubumbiye mose nka buguhereza kutari buri bupfe cyangwa wiri gusinzira witaha inkonzo bava umugore umugabo wahaye ubugari bwa mu maguru wazongera kumusoma none se bwo kwa baya kubujije amahoro bakubwiye ko ari cyo kiragukiza ntiwabumuha wazongera se kumusoma ubusaba kwigiye inzara tsirindara maburu nago wabimo nabubumbira nkubwire urwego na nakunda ubuga n'ikiremba cyangwa abumusasa nyenere na nakumana ibumbara ariko nyine wowe ubushaka ko igihe cyose ageze aho ngo umubwire ati we oya kandi nta numugabo w'inganzwa n'umugabo w'inganzwa ntazajya no mu ijuru umugabo w'inganzwa nawe nakazi kafa zari mugirira inganzwa mu nzu hanze we kubigaragaza ntara handi umuganza atari we atari mu hari nababikorera hanze hari nige mu mwicaye muri zero kumubwira ati genuza nira amazi peti ntabwo urabona umugore wasanze umugabo we n'abantu bahari yarangiza akamubwira bakamenya ko umutege ntabwo amubwira umugabo w'inganzwa nta nubwo arindira ko amubwira yokoyo umugore wa mucaka agira oya azasuhuza ati mwiriwe mwiriwe amamureba nabagahita yigenda ati noneho ubwo aho hantu umugore usanga kenshi abatana hagenda bagahita ambwira amakuru se sha yo amakuru y'iminsi ni meza ko utaruherutse hano sha umva abana babantesheje umutwe iki agahita akebuka kareba umugabo aba bagabo barahari uziya murebye atya atamusuhuje dize umugabo aribwiriza umugore amusangaye niba abasize yakinze umugabo aragenda akahicara umugore akaza agakina nawe gaba bari kurebera ibiganiro hariya ku ruhande buriya mubona wameze buriya ni inganzwa none se aba yari umugabo muzima none se umugabo muzima ndetse bari abagabo baba baragwa none se ugira ngo utayiriye hagarara hariya dore uriya no guhangagira gutya kararunguru ku mugore muri zawe none ikintu kibabaje arimo kurebesha ijisho rimwe kandi afite abiri yose akora reka tubaze wavuye mu cyaro adusobanure kuri izi ngingo vava iyo bavuze ngo wicaranye n'abagabo bagenzi bawe mu kabari ukajya kubona ukubona umugabo umwe arahagurutse ati njyewe mundeke ngende reka nahe kubera impamvu izindi akababeshya ukajya kumva abagabo bagenzi be baravuze bati ubwo umugore akoze ku jipo kungutiya iyo akoze kungutiya baba bashatse kuvuga iki nyine baba bamutereraho urwenya n'iyo ngutiya ntabwo abayikoze aho ukaba muhamagaye akabura abagira amahane nyine akamuhamagara akamukanga cyane adafite telefone telefone amasaha aba yageze basese oya umbe kintu bita abana ni batahe abahungu umwe nyageze ako karimba ariko tuganyuzemo amafaranga y'umugore iyo njyana tuyinyuzemo amasaha arageze abana ni mutahe abahungu umwe yageze umuriro watse iyo ngeze mu gikorwa ngo kuko nabaye ningukubita nibakwije kimukunde guti cha muze kuririmba nk'iyate bose babireba abavuga ati hari ndirimbo ye nkunda umunyamahirwe no bugihari waya bose babireba rero kaze mu Rwanda kubera ko twitonda dukurikiza turi gukora n'imvura iriko umva se kwa kwa dukurikiza amategeko ya leta aririmbe ngakubita utababarira twice cyane ajya Uganda yewe nacyuye miliyoni yanjye akibeshya akajya ararayinywera bukarinda bucya najya amusangayo ese vava umugabo wawe uzamwubaha ku kiro kingana gute njyewe umugabo wanjye nzamwubaha ijana ku ijana ariko ninjya nteka ibiryo nkabitereka ku meza saa sita z'ijoro zikagera ataraza nzajya njya kumushaka iyo ari nabo njya kuzakuronga ikindi kandi nitujya dukorera amafaranga yakabaye yatugirira umumaro mu rugo akayanywera agashaka gusohokana n'ibyuka bigurira inyama n'amayoga nzajya njya kumusangaho mbimene wino tazanibeshya ngo azajya yirirwa agurira abagore wowe kutuye ko nta kintu ukoment ushyira njyewe ndi kwinyagirira ntabwo utinya imvura ku icyo kintu ni ubwa mbere ubonye umuntu uri kwinyagiranwa n'abandi akavuga ko ari abatose ushatse umugabo ucyuye miliyoni yawe ni urugero mugeze ahereye ku wa mbere ayinywera ageze ku wundi wa mbere asangira n'abandi bagore wakihanganira yaka bava aravuze byari hagati uhagarara aho ngaho ngo nashaka umugabo bikagera saa sita umugabo ataratanga arya ibiryo yatetse ngo azahita mwahura
washinzaga njya kumushaka ibyo nanye ndabivuze ngiye kumushaka mucyo ibyo rani byo bitagukubita kungutiye washyaka tubwire eko eko yaka umugore akugize inganzwa wababara Wari ko namwe harabaga ukora umugore yaguteke ugatasa 8 n'igice z'ijoro sasaba Oya umugore nakugira inganzwa uzabye Rero baba uzarya umusigira ibyo wigire mu buri Buri munsi se Yake mama ari gutekereza ku mugore yaguteke ye Ngugakora ibyo bintu Yego ubara umugire barati Utaje mu kabari umugore wanjye Na kutra mu kabari Barna gwaye gwa Bana gusigera cyo mu rugo kiba cyukanze kuparyanye mu kabari Sanze uri kumwe n'umugore se wundi sinayi mumenaho Wewe utaje ndi kubona ndi mugore bimwe Yakaya guca pagura Ukaza mu bandi bagabo Ukaza mu bandi bagabo Ntihaguruka dutahe we ntihaguruka Oya njewe nacha kubaza yaka Wewe wakomera kuba inganzwa ariko urugo rwawe rugakomera Tutahe Wakomera kuba inganzwa urugo rwawe rugakomera Jenga biganzwa urugo rwanyu rugakomera Ntaro oya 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 Ndiye mugore ntuzugura ntanye mukari ndi kurutipara cyane. Nyine ngusanganya n'undi mugore. Oya ibyo uvuze byo hari umugabo nzi umugore we yarazaga bakanywa bakanywa. Yeah. Uwo mugore we ngoga primus umugabo anywa turubu. Bivugira ariko umugore afite ku mugabo ngo aguruka dutaye bakagenda agasiga mukingiranye mu nzu ku mugore aga ngo kamukamuka izina rizima ariko na nyina bapampe njye mbona yakora ibyo bintu cyangwa yabagashaka abandi bagabo ubona we ese yaka wowe indaramabuntu urazizi Nazuyizi indaramabuntu narabyumvise rwa rubugari ngo bakoza mu isosi bakabugwereza sinzi ku rwa bigenda bakabukoza mu isosi bataburaje mu mutsi we yakora ku gatuta no munota akagaye Ije chaka gai. Wani chupuka itakomeye. Oya ariko nuko ajivuga ibi. Ngaho genda, ngaho genda wano. Ngo yakora gutya gusa nabo nimongere kukivuga za gukora. Ngo yakora gutya gusa ngo ni chupuka itakomeza ari cyuzu. Ube tuta. Yo ndare mamu no ratamwe mu bizi. Ngaho genda yaka. Nacho bari barasobanu. Wano bari ufite taye nkiya yaka. Sobanu. Ntabwo yatanga indara mamu no ko ntiyabona hayiraza. Reka reka riza gusobanura indara mamu no nimbutari uyizi yaka. Riza sawara ngenda yinzi indara mabu no no bugari baraza mu kibuno oya genda muba hanyuma mu gitondo kabara akagari wari ubugari bunini nyine bagakata akantu kangana gutyo bagagafata bagagaraza mu kibuno nyina ari kubwo ni hanyuma mu gitondo Mu gitondo rero umugore abyuka akagusongera ubugari agakuramo kakandi karaye mu mabuno akagaseseka muri bwa bugari yari ukariye oya akagutega imbere buse wa muntu nago buzarurusena naho rutari urumva none yibuka se rero ugakata itonye burimo yandara mabuno ubwo nawe buyarayemo kabaye ibyo ukora byose ukorera kandi urabizi ukuntu ubugari buhumura Uyu Riza umva hari kintu nshaka gusobanura mfite mushiki wanjye ushatse kuvuga bete ngufashe rata mfite mushiki wanjye ubugari gusa hari ubugari hari ubugari nabwo buhumura nk'indara mabona yabo mushiki wa yakaba tanze indara mabona ibyo uri kuvuga mfite mushiki wanjye abakasasi yari nari kujya muri Amerika niwe ari no kunyakira mu Rwanda indara mabona muri Amerika noneho umugabo we ngo nabako nyine bamutwaye iriya niba ari mu mutara sinzi ngo niba ari mu mutara ageze ngo ahurira yo n'umugore bakanawe impaka zirasa nk'izaraye mu ndeka noneho umugabo baragere bamukubita indara mabuno mushiki wanjye aragenda arera abana wenyine umugore noneho bahaye indara mabuno oya Umugabo we. Muramu wawe ni wowe wayi. Umugabo we yagiye guca mushiki w'inyuma. Eh yamukinye mu mwikubita indara. Ajye mu gihe mu mutare dore twabagana ibyuma. None nta nubwo ramvuga mu mazina. Mushiki wa yakagiye. Ni za systeme za nzu. Umugabo wa mushiki wa yakagiye kurara ku wundi mugore. Oya. Uwa mugore yamukubita indara mabuno nka kumwe mama queen yayi kubita ya. Buretse. Nge narindi kuvuga yuko mushiki wanjye umugabo we bamutwaye. Umugabo we araje. Umugabo we baramutwaye bamukubita indara mabuno bamukubita indara mabuno yagiye mu mutara gukorera ngo buri aba bagore hari mu mutara gwa gukubita indara mabuno itabagwe ngo numvaye Sa umugabo amushaje baramutwara turera abana kandi kandi ubwo nyine cyo yaguteye agahinda aba bakasasa eh yagiye kansasa yarukoze umugabo wateye indara mabuno umugabo we bari bamutwariye none mushiki wanjye kubera
ngaho yakabugi yari warugiye reka dukomeze nabo bakobwa ariko indara mabuni bawo nge uko mugabo bamaga ni chupa ariko umugore yamamagara kuri telefone we ngo akita tubwi umugore yamamaga ariko nyamara reka tusubire kuri tusamure kije ikintu yakakunda umugore mabuni bawo arabura gataka rye ndara mabuni cyangwa yaranahitamye uzi umuntu witwa ngo ni aryo bahundi wawe yitwa nde Raisa ugufite abagore benshi ngenda aho nchaka na muntu warangu bitundara mabuni gaho gende genda yaka ubwo hura nabana beza nuko so urumva ko tubisobanukiwe ariko biba biteye ubwoba ariko ntano ndabona mwasize akantu kamwe ariko ku muntu nago biba ngo nge sinjya mbyemera ariko aka original ni akahe aka Raisa bona ko atafashe cyane ariko kucyukunda buri munsi kwicisha bugufi Nesu ugira ngo nishyire hejuru. Ese baba kubera iki utatubuye amatwi? Nzayatobora nanjye nimba n'amafaranga nta mafaranga ndabona. Asa umuntu ukubita kanoresa amatwi niyo yamunaniye. Ejo cyangwa ejo bundi nabona amafaranga azayatobora nanjye. Ese baba unabwa kwishyiraho amaherena nkanga yari zantu hose? Nese mfite amafaranga yayo. Yangurireze. Vava nkugurira amaherena ngutoborere hano. Ntobora se nyende. Nyakugurire? Yaguri. Ngo ngutobore. Ndamutobora. Nta mutobora. Waje wigisha vava nawe inzara kazigira nkiza. Ese wenda zigira nyariza afite umukozi cyo nica mbere. Nge vava nkoro ndakoropa nozi byombo mati birayi. Cyokozo bizagisaba gukoresha inzara nkiza ajya kwa Moyizi. Uzi ukuntu ari nziza sino nzara. Wivugana aba na nimero bireke. Kandi wasanga yaraguciye 5000. Moyizi? Oya. Abari mu. Nayo namuha ta nayo guri nkoko. Ukarya. Ako zanduza badamu. Ako uyu mugore asetse agahita arenzaho ngo. Biyo biri serieza. Ako kantu. Biba biri wa neza. Ka kantu ka wundi kwa kabiri. Akara kantu ka wundi kwa kabiri. Ngo bisobanura ngo nguhene ngo turi hano. Oye. Iri iwacu mu cyaro ajya kumvuga kwa. Ngo yana turi hano. Ubwo rano gishyiraho nukazajya ugashyiraho ka uwu. Oya karakantu ni. Gose ashatse abashatse kuvuga ko. Na no kujya umve kuna abagore rero. Ngeje mbona abagabo bararenganye. Abagore ni kandi. Mugabo basha kubana n'umugore. Abagore ni imbogo runaka yaravuze ngo umugore ni umugore si umuntu. Ni ninge turahubwo. Abagore. Gibye nge tura ntabyo. Umugore ni nge tura. Umugore w'igisamba arabyara umwana bahura. Ngwiswa nuyo hakaza abagabo 10 ngo se w'umwana araje abagore burubona atari ba bagore b'ingetura bari manye ne ariko si bose ni bamwe raga ari bose ntabwo riza kugiza ubwoba kugiza makikango no kwingi ingetura ntagira abagore ku Imana hari mwa bagore hakaba n'abagore b'ingetura kandi Imana ibuni yigize nka nabo bagore reka kugira ikintu hari abagore b'ingetura vava Nk'umugabo wikora kare umugabo wakamwita imbwa uwo ni ingetura irenze ingetura irenze ushatse kuvuga Fereda wusese ndakwiyamye nase ni ndawende wabikoze we mbu ni ndawende wabikoze nase no muri karitsiye ariko tutubiye inyuma ko rimwe na rimwe ujya kujya kuva hano hanze kumva ngo abagore bagira amagambo barayagira reka nkubwire ibyo bintu byaturutse ndabizi neza kugira ukuntu ibyo bintu byaje abagabo hari igihe cyabayeho igi mfasha vava nzibare neza hari igihe abagabo baciwe mu gihugu sinzi ikibazo cyari gihari banza ni igihugu tu ntago nkizi gusa gishobora kuba wenda sinzi baranifashe bajya kure noneho nta nubwo hari bari baciye ahubwo habaye intambara hari ngira ngo abagabo bose bajya ku rugamba noneho asigara akagabo k'imbwa kitwaga nta nubwo kari imbwa pe nta mbwa y'umugabo ibaho hari akagabo ka feke kitwaga Shanu kuri mumbabarire pe mumbabarire nta mbwa y'umugabo ibaho nambaye abahimbwa ni ukuri abagabo mumbabarire pe nta mbwa y'umugabo ibaho nuko urumva hasigara akagabo ka feke kitwaga gashyende gashyende rero kubera ubwoba niyo mpamvu yahise yitanguranwa ngo kitwa gasamabwa yanga ko mvuga gashyende uretse se wumve cyangwa kitwa gashyende atinya urugamba gashyende ajya kwihisha ahantu mu myumbati agize umwaku rero yihisha mu myumbati ya nyiranunyonga
Nyarunyanga nayo ngo ayikundaga bitabaho. Eh. Byasaze. Imyumbati se? Yego. Reka rero nyarunyonga azaje gukura. Nageramo kagashendeka mubone. Nigashaka kwiruka ibibabi by'imyumbati bisakuzi. Nyarunyonga barakabonye. Nikabona ko akabonye gapfukame kamusaba imbabazi. Karamwinginga koko. Kati nyarunyonga mbabarangirira impuwe w'intanga w'intanga karika bari baravuze ko umugabo azafata atagiye ku rugamba bazamwica. Gashende rero nyarunyonga aramubabarira. Aramubwira ati ndakubabara ariko turajyana mu rugo uzajya ugira ute ushendagura. Uzajya ushendagura nta kibazo. Nyarunyonga agakoze iwe ntikamushendaguye ntiyumvishe ni waneza. Umugore uje kwa abantu bakera barasabaga tansiyo twari tugifite ubumuntu buri in deep n'ubushishi bwinshi gashenda aragiye rwose umugore yaza kwa nyarunyonga se nyarunyonga wampaye akunyu nyarunyonga akaba murebyo maso akabasetse cya gitwenyo cyane kirumenesha ati ati ngumunyu umugore atakamaze ati se nyarunyonga wisetsa setsa kanda gahinda kari karakwegetse muri iyi minsi urimo kwisetswa iki yarunyonga ati ceceka mfite akagabo hano tukuze ukuntu bimeze ni shuwa diru ati ni danje damuru ngaho ubundi naho byahere noneho uwo mugore akabamuhayeho kakamushendagura byarangiza ubwo nyarunyonga atangaga pasi agatanga na geto gashenda yaracumbitse byanze ngo bagore mugera benshi buraseze wumve gashenda agera harananirwa neza neza ngaho arasohoka aravuga ati dagiye nibashaka banyica ageze mu marembo ngo yikubita hasi ah yabaye deshidrate yikudeshidrate no kubona ngo amazi yamushyizemo n'isukari n'ibindi yarasohotse ageze hanze rero yikubita hasi yikubita hasi aravuga ati nubwo napfa abagore mugira amagambo nziza amagambo y'abagore bagore mugira amagambo nuko abagore bagize amagambo kugeza n'ubu abagore bagira amagambo mani shora uziko iyo ugiye mu masaro amasaro yogosha usanga saro z'abagabo ziba zirimo radio zinavuga ariko ngo saro y'abagore ngo nago zije ziba mu radio yarindira radio y'iki ko ziba zihari none se reka nkubaza ugira ngo umugore mubi nta rutwa na radio ariko ibyo bintu murabyemera nama ariko radio yashize mama wirutwa n'umugore ese bya bindi bajya bavuga ngo icyo ukunda ngo iki mutima ukunda amataguranwe itazi ibyo bintu murabyumva yego sinjya mbisobanukira kuna amata n'itabi bihura uzi impamvu njye mbyemera ni ukuvuga ngo icyo umutima ukunze nyine amataguranwa itabi amata ni ikintu gikomeye itabi ni ikintu giciriritse bishoboka kandi kiyobyabwenge oya kidafite n'umumaro n'umwe kigira mu mubiri w'umuntu ahubwo cyangiza ibintu byinshi ariko inyota atake ariko iyo urishaka nyine umuntu iyo arishatse manibu ariko abantu bahimbaga bino bintu bari bahanga ngo icyo umutima ukunze amataguranwa ubwo asize undi mugani noneho wankumye ngo urutwaye umugeni ntiruba rukunze umukwe nga ibaza ariko ibyo bintu so wowe wazanywe n'andi uwo mugabo urutwaye umugeni ntiruba rukunze umukwe ariko ibyo birumvikana none se ruramutwaye nyine umukwe se ugira ngo we ruba rumusize ngo ababare nawe ruba ruri bumuhitane ako gereho rero gereho uzi n'akandi kagani kankomye ngo agapfunyika kakabutidi bakarenza urwo kakanga kakagaruka agapfunyika kakabutindi bakarenza urwo kakanga kakagaruka kapfunyika kakabutindi nyine ni wa mugore w'inkunguzi birukana kazagaruka ngo wirukane urya inyama wirukana ugugu ni gufa oya wirukana urya inyama ukazana umira igufa oya hari ugugu ni gufa wirukana ugugu ni gufa ukazana urimira bunguri noneho uza kandi ngukirana n'ubishaka asanga umweko woroshye ako kantu urakumva ute kandi ngo nabogana ngo babanganye amabuno ako muzi imigani cyane cyane y'abantu bakuru kuki mutamenya ingana n'imyaka umva ukirana n'ubishaka asanga umweko umeze utyo cyangwa n'umukandara kandi n'ikindi bajya bavuga nkamwe mbona rimwe na rimwe muri ino mihanda nkamwe iyo murebye mubona mutari yicaye nabi gute se
Niba twahice nari ko twababaje imbere yacu se. Mwarababaye? Ubwirwa n'iki ko imbere yacu hababaye ko utahagendana? Ndababajije nyine mwarababaye. Twe twica nge nicaye neza ko imbere yange ntacyo hambabaza. Ushasha manyo yombi. Ushasha manyo. Ushasha rimwe. Umva nshasha mabuna. Niko baba. Niwigeze wibesha ngo wicare nabe. Ariko abantu bakera bagiraga slenge za fo. Ngo muraho, muraho. Mumeze mutese? Tumeze neza. Muranya mukanyara? Ibaze nk'icyo kibazo. Barabivuga gato. Barabwiraga umwana ngo banye banyare babyashye. Baba, akarimbo kimara ukunda cyane cyane karimo amagambo y'imigani n'ibindi ngibyo nk'aka. Amazi za Bruce Melody nawe. Imara yatazararimba gato. Nyirabasare kuri base. Yahetse umwana mu ngutiya yahetse umwana mu ngutiya kandi umugabo wari mwarimu abarimu mwese mwagigishije n'abashyigikira amata wawe yakameneka akabogoka mata sarameneka baravuze ngo nukumeneka baba bavarameneka Peterwa naho ariko kano ngo tambuka nezu nanye ariko se byabagaho nako bigeze ase kaka nuko ngo nta cyabuze mara gucuranga ko kavuye oya hari indi ndirimbo nuko ntazi ikintu amagambo yayo ayo nzi ntagariyo ni remix abantu bikoreye nubwo itaje muri studio ubiye kuba ngo oya ngo mvu ko nigende iki umuntu nibindi bikoreye oya Oya ngatun tun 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 Ako baba bavuga ko bavuye mu cyaro uri muzima. Yego bavuga ngo ni igitunguru ngendabizi na safari ko ari kwahiririmba. Ese igitunguru wowe wumva kiryoshye kuburyo cyakwicuka? Ese igitunguru nago gishira ku site. Ubwo igitunguru cya Igitunguru ngo kishe umuntu. Barapfa arapfa baramushingura barayakimeza kidasatuye. Suko mu rwuseka kimwe. Yakimiriyaho. Nyine. Kandi ko kuna kimiriyaho cyakwica. None se nticyagufata mu muhogo. Ese baba kugikunda kwa marinette cyane. Nyengwa amaso si nyambara umurimbo naya amaso yo bwije nyakuramo kuko akorana n'isu. Ibintu by'amaso ko ari ibintu abakire cyane cyane aribo barwara wubo birwaye gute. Umva ngiye nabyirutse nyarwaye ne n'umutindi. Ese ukugikunda gutsindagira kuri umutindi. Mvuga ko ndi umukire ntari umukire ibintu bikira. Komana ye. Bikira. Ba wowe urije. Ngiye ndi umuntu. Urumukire urumutindi numukire umutindi wa mbari ngende n'umutindi je abaho umutindi wa mbari ibeze je ntago ndumutindi ndumukire dore impamvu ndumukire kazi kandi wa danje yakora kwa mugasa ko bakuriye mu mutara nge nakuze ntumuze gishirira iwacu duzinguze bishirira tujya mu nzu dukabakaba Yesa mu mutara ndakubwiye ko kuba yifa mu mutara habaga matara. Mama cha saa 3 z'ijoro yicye ku ntebe abafite toroshi akajya tunga ngari akongera kazi None naya kabira kaza kuma ariko iyo nka ibayije Ese baba mutaragira ya mitungo mufite Ese baba mutaragire imitungo mufite uhendo ubu ngubu wogi ujya nayo nk'inka n'ihene n'ibindi ngibyo ngibyo ubundi mbere kuki mwararaga ijoro mu rwanda n'abajura kandi muzi ko ntakintu baza None se baba bafashe ingurube yawe bakayishorera n'injoro ukumva abantu bari kuvuza ibijerekani n'injoro ngo barayijyanye barayijyanye we ingurube ntago mbese iyo bari kuyikingira bari kuyipima rushe irira gute yewe isitakuza cyane gute ijwi ryayo ivuga umva iragonga ni wanabishobora nefu nefu se kubikubonye izi ngujye kuyiha ibisombi munarayivuze ivuga gute baba wowe uzizi hari ukuntu bazipima rushe maze zikagonga cyane Zabo nga gute papa. Nuko zigonga bari kuzipima rushe. Ziragonga ukumva injara ziri kuvuga mu matwi. Ubwo igurube ubwo bazisanze mu bibi. Eh bazifasha ururimi. Nuko zigonga. Wapi? Ziragonga nyine zikenda guhera umwuka kubera ziba zitafata umwuka. Ngo cyo vava. Shanga njye nazanga ingurube nge. Shanga kabenzura karye. Ese mane bona gwa makuru y'ikintu nshaka kuba umusiramu kazi.
Nago washobora ubusiramu wowe. Nge nigeze kera kujya mu busiramu banyita za. Mu busiramu nago barya inyama zipese. Ngo zaituna. Zaituna sa ni gingi. Nahise mbivam. Yo witwa Arias. Yosha vuba ako kazi nuragakunda. Thank you mfite akana kasi kitwa Alia. Eh Aria niko keza tatajaye. Nago bavuga Aria. Bavuga Alia. Chaituna chaituna nyabaki. Ndahira se nabyo nijye abasiramu. Ago nakwitwa Raira. Aisha. Naba Naisha. Kaisha. Shakira. Kaisha ni keza kandi kira. Abantu bose bitwa Shakira nasanze nta kizere zabizero. Ba Shakira nabo. Jacques Shakira ngaro mu Islam. Izina risanze ryari. Ese urusha vuba hano cyane umuntu akakubwira ngo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh oya nabyo nabifashe mutwe nabyitoje uzajya witamiriza bya bitambaro no kuzuga nzira kuvuga nk'abazawa baca kubasaza nyine babasiramu bakuze babita bababa ubwo nyine uri baba kamuce baba sawane ko none se boss ko ni wowe bavuga nk'ingurube mukanya Ya akuri nayo rwose baranasa shaho baranabashe baba barakize ni wabishinga numa nuko angana eh nuko so uyu munsi twavuze tutureka twonye tuganire turebere hamwe ikintu bimeze Saint Valentin twaiganiriye n'ibindi ngibyo ngibyo Saint Valentin ntago twaiganiriye ngo ubwiye agahinda nari mfite muri Saint Valentin Paro fite agenda bari bakwanze se kenda gakunyica namu nagohorera byose Ano ampa iyo wikorera se nkizantuza nkizabije iyo bijya iyo wikorera indabyo ukazuzu zibaza ukazitura kwa sheri wawe bazancakira umukunzi nawe bafite bibisabiye ko nawe bafite bari kuri kamera usaba umukunzi wa wundi wambwiye se kandi ukitonda kuko indarama buruzizi andarama buno mfite rwose ubwo wamuhaye indarama buno yapfubye aragenda nakazi ka nta ipfo bako mu kibuno muhaye nabi aragucika Vava, wowe ariko nago vava imyaka yawe ugezemo nawe namubwiye ko ajya yikorera umuba w'indabyo kuri Saint Valentin akazi mushira ntaza aba yamushyiriye niba yamwanze rero mpaka rero tujye tuvuga ibintu dusubira ibindi wenda wowe wavuze ko uri umufiemere vava ku myaka yawe uziko ugezeje ariyo ngese bampaye icyo muhamba kare ko ndara ntamubyaye umwana niwe wabuze cyangwa habuze ibimutunga Vava wavuze ko utarabyara nta nubwo ubizi niba ubyara nyine niba mama faranga bari ko ntabyara ubyaro kukosha ubana miliyari ukarubura muyiki muhi ubaye wo gutese kubyibushye kumeze neza nase niba ntunzwe n'ikirayi kimwe umwana ndakimuha niri gubusa ari ya ndirimbo ya Sauti Sol ivuga gute ana leta sani ya nabwe mushaka kubyara abana ngo ivuga ngo shanda yikunda riza ngewe n'Imana ibyumve sinchaka kuzabyara abana bisikane tuchika nanjye numve ndirimbo ndirimbo rero ndirimba rero nakuombanele nakuhambanele se nigi usitu zan nakuhambanele waramuhamba bavuga ni igiswahili bavuga nakuombanele Usitoe mimba yangu Mungu akileta mtoto analeta sani yake mlete nitamlea ndagusabye nelea ntukureme inda yanjye Imana iguhaye umwana igwa nibigomba kumutunga ariko riza mwagiye mufite amafaranga muri ku muzane nzamure uragira ngo urusha amafaranga uragira njyane cyamete nge nsanga yaneya yatondetse amabyi ku murongo birwa banyiruka mu bipango by'abandi ariko rata kugira ngo babyare aho kugira ngo babyare ujye wirirwa utukana ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino usebye abagabo ugira uti icecekere wigumira aho ngaho ukibyimba ababyaye nabo bari kwita abo babyaranye ngo ni imbwa aje nje gupagasa nta mwana nkeneye nimba namaze kubona urupagaso nzashaka umugabo tubabyarane ariko mana ya mwisho bose baba ubona utari kugenda usatira menopause iyo nshaje se nta mukecuru wabonye wisugi w'imyaka ijana uri hari iyo kuri menopause sura yizi bafite ubushyo menopause menopause se ni iki musobanuro Menopause ni igihe umugore ageramo akaba atakibasha kubyara gacura none se ngiye mfite imyaka ingahe ku buryo nageze igihe cyo kutabyara ufite 27 27 ni nshangira na 30 mani bo dutaye kandi bucuri wacu ubu wahenera imvura cyane ye uzi ko twajyaga tubikora wabaye mukuru ntuzongere no guhena dore uri mukuru batazakorera mu Hari ninjo uyihenera uru ukiri umwana reka dusoze uyihenera ukiri umwana ntiyazongera kuba kandi tari inzara yate nyine uri umwana nibwo wakubwira ngo uhene nta muntu mukuru babwira ngo ahenere yego hari ninjo rwose narahenye naracunze ninjo rose ugase yahagira umuntu ugukubita umuntu uza mu
Oya ntabwo ntabwo navuga. Ntabwo nahemye cyane. Ntabwo nahemye cyane naracu urumva mu kwanga kubana n'umuntu. Wari uri gucunganwa nayo. Eh none utonya rwose wajya gutya rimwe mbona ntigiye ndongera mbona ntigiye none ndahena biri prolonge. Barazokora n'ubundi Ah, va va ariko nawe rero uzana ibintu byo gucaro cyane. Ibyo mucari kise nabo no mukuru uyagara imvura. Uyihenera uri umwana ukajya kugasoze nabo kumanwa nago uhena ninjoro. Ukazoko. Eza va i brand bayita gute? Iye brand. Iyi brand yako kana. Ndabizi se kwa ndabari tubiri. Oya, eh utungu. Utungu tose ndabona ari nk'akamenyetso ko gukupa. Kaka vi ca trepci, tu cotu e jurul nat cu sinzara, ca ceva și ușa nișa. Ni trebuie în vezi. Nimic ce vine. Ni marke a Nike. Na, ca trepci. Na, ca marke caci. Ca marke. Ca Nike. Mugir. O, ia vreți să cobori cu capul un viș. Un viș era ca ceva. Genda vezi, se sângea oare. Ia musulman nu e ca cobori. Ezi maridate, zi rucu, nienda, ni bici. Ni Nike. Ni maridate. Gena na jiji. Abantu bakeneye yuko tumbaho umuti. Urawufite se? Ubucakwaha no kugabanya ibiro. 079 85 35 276. Nangahe se umuti wirukana incakwa? Tuyavugana n'umukiriya mpamagaye. Hari n'ukuntu ushaka kumpamagara uvuga neza nka kugabanyiriza. Cyoka umuhera ubuntu.